atubwira yuko nawe yakoreshejwe na RDB na police aribo bamuhaya akazi. Ikindi nta mutwere twatanze abana twabasigaga tugakora ijoro tukiyahuza ama energy twirwa kwera ibitotsi twakoraga ijoro. Nicyo kintu kitubabaza. Tugakuramo imitwe idakira kwera ibitotsi twagiraga dukora amafaranga 35. Kandi ikindi nuko tujya kwishyuza akatubwira nabi ngo nidusubire inyuma ngo tugende ngo ntago twiyigeza dukoresha ngo tumve imbere ngo turinduye. Ikindi kibabaje nuko hari umumama mugenzi wacu wakoreragamo akagira ikibazo umugabo akamwirukana akamuraza hanze. Ngo ikibazo yagize ngo nuko yamubwira ngo ajya kurara mu bagabo ngo nagaba agiye ku kazi. Ubwo nacyo ni imbogamizi twagize none tukumva abagabo bacu katubwira ati mujya kurara mu bagabo ntago muri gukorera amafaranga. Ni icyo kibazo twagize nta kindi. Batwe turashaka ngo batwishyure. Na bakozi basaga 25 bavuga ko bakoze akazi ko kudoda udupfukamunwa muri Mike, ngo bamwe bakoraga amanywa abandi bakararamo ijoro ryose bakora udupfukamunwa. Ngo baje gutungurwa nuko baje kwirukanwa badahawe nayo kugura igitunguru ngo mu gihe bakoreraga amafaranga nyakabyizi. Ngo kuko agapfukamunwa kamwe bakadoderaga amafaranga 35. Ngo iyo bagiye kwishyuza uwabakoresheje ngo ababwira ko udupfukamunwa badodaga twajyanwaga muri polisi utundi tukajyanwa muri RDB ngo none kugeza amagingo naye nabo bakaba batari bishyurwa. Twakoze hano muri Mike tudoda udupfukamunwa. Twakoze njye nakoze mu kwezi kwa kane. Baduhemba mpemba igice hasigaramo 58 ni ryo deni bamfitiye banze kuduhemba. Twebwe rero twakoraga amanywa tutanarya ku manywa dufite agahinda kenshi. Turaza bakaduhererekanya twarya kwadukoresheje akatubwira ngo nitujye muri Mike. Twagera muri Mike ngo amafaranga ntagaraza. Ngo dupfukamunwa ngo baratujyanye ngo nituragurishwa. Byaratuyobeye. Ubundi mwari mufite amasezerano na Teyate ko muzahembwa utwo mwaduzi twaguzwe. Ni nyakabyiza. Wakoraga ngayo ku munsi. 35. Twakoraga agapfukamunwa kamwe twadodera 35. Batubariraga ibyo twakoze. Bihuye n'ibyo wakoze niko baguhembaga baduhembaga icyumweru gishize. Bara twabaza duhemba hashize icyumweru biduhembe. Nuko kibazo cyacu. Kutishyurwa kwanyu birimo kubagiraho izengaruka. Ubukene dufite ubukene ntituratanga mituweli dufite abana na mituweli dufite kubera icyo kibazo. Ayo mafaranga yashyizwe n'iki batarayaguha? Hashize amezi ane. Amezi ane mudahabwa amafaranga? Yego. Ubwo urimo kwishyuza 58 niryo deni bafitiye. Wabakoreshaga yitwa nde? Akwira. Akwira. Akwira uzayisenga akwira. Yabo munsi yabwira ngo iki? Atubwira ko nawe yari umukozi wa hano. Wa hano muri Mike nawe ngo yadukoreshaga nawe ngo ni umukozi yita umukozi. Kuko rimwe twanagiye yaratugaho nta natuzi tujya no mu buyobozi bwa hatuye. Barana twandikira impapuro turazifite. Atuye muhe? Atuye Kimisagara. Mukeka amafaranga yanyu yarayabonye akayarya nuko mugana utwo dupfukamunwa taratugurisha. Njyewe nitwa Mukarangwa Mina Hajat. Dore ikeneye kutihangana biranashoboka ko yenda yaba atarayabonye ariko imvugo akoresha atubwira aratubwira ngo mugende mutegereze nanjye ndategereje wakongera wazamubaze se basi twihangane igihe kingana iki ngo mwimbaza gutyo muzagende mutagereze natwe turategereje. Mukandayisenga Akwira. Noneho naramubaje none se ikibazo mfite nimba wowe unsubiza gutyo kandi ari wowe nakoreye njyewe icyizere mfite cy'uko ayo mafaranga nzayabona ni ikihe ndaguhamagara wowe nushaka no kumpamagara umbwire uti igihe nabahaye ndabona n'ubundi amafaranga atabonetse. None ikibazo nyamukuru cyambabaje kigatuma twifuza kubonana namwe naho twari tuzi ko baduhagarariye muri icyo kibazo urabahamagara bakakubwira ngo ibyo bintu ntabwo mbizi muzagende mubaze uwo mwakoreye ubwo icyo azababwira muzaba ari cyo mutegereza wagera no kuwakwangaje nawe wamubaza ngo jya kubaza AMG kandi AMG nayo yahigeze itubwira ko ngo ibyo bintu nabyo nta makuru bifiteho. AMG ni iki? Sinzi nimba ari sosiyete hari bakoreraga ngo nabo uburyo twe twakoraga twaje nk'uko nawe wamuhamagara. Ya na yandi mabara yabo nago batumaga ugasohokana twinjiraga badusatse tugasohoka badusatse
noneho amasezerano bari baraduhaye yarayo gukora tugahembwa buri wa gatano mu cyumweru sibyo na giciro twari dufitanye nabo winjizaga amafaranga wabashije gukorera wowe ko twakoreraga 35 ubwo wasabwaga gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo nibura ucyure umubyizi ugaragara gayo ngo ubundi se ko corona ikihari kuki mwahagaze mu kazi mwaje guhagarara ku kazi bigenze bite aha baratubwiye ngo ibikoresho byabuze ari nayo mpamvu yo kutatwishyura baratubwiye ngo ibikoresho bimaze kuba bike ngo nago birimo kubona uko bitambuka ngo mube mugiye mu rugo ibikoresho nibigaruka muzagaruka mukore tugenda gutyo ibikoresho twajya duhamagara se akazi nago karaboneka ngo ibikoresho nago byari byaza bigeza aho njyewe ndihamagarira ubwanjye nza no kureba abo bayobozi ndavuga noneho niba akazi katabonetse ni muduhembe ayo twari twakoreye ngo ubwo mugende mutegereze bazababwira kandi mu masezerano nabwo hari harimo ko bazabanza gucuruza ngo bagaruke batwishyure ubwo ku giti cyawe urishyuza amafaranga angahe 55,000 n'amafaranga 475 agapfuka mu mwaka wagakoreraga 35 ijoro ryose ukarara uhonda ibitotsi mu gitondo bukagukeraho dore twataga turi nk'abasinzi wakoraga ijoro wakoraga ijoro ugatuma umugore njyewe noneho umwana wanjye yanze nibera kubera kumvura ijoro ryose bugacya wenyine ariko nta kundi kuko akazi k'amanywa nabuze mu mwanya ndavuga nta kundi nzakora nijoro ubwo nemera kuvunika gutyo cyutse umwana imburagihe basi wakoraga kubasanga kugera sangara twatangiraga saa 12 kugeza na none ejo saa 12 ubwo abamanywa bavagamo nabo izo saha saa 11 natwe tukaba twinjiyemo tugatangira akazi saa 12 tugahita usimbura uwamanywa ukajya ku mashini yiriweho nawe akazagusimbura ejo na none saa 12 habagamo kontrole winjizaga bijyanye n'imbaraga we wakoresheje niyo mpamvu amafaranga twishyuza agiye atandukanye Mani baho umugisha Sore nawe uri ku kibazo cy'aba ba mama nanjye afite ikibazo nakoreye akira namukoreye amezi ane mukorera udupfukamunwa 2,334 mu 2,334 nishyuyemo 30,000 byonyine andimo amafaranga 67,800 mperutse kujya kumwishyuza twagiye turi itsinda tugiye kumwishyuza akorera Kimisagara atubwira yuko nawe yakoreshejwe na RDB na polisi aribo bamuhaye akazi batwa tujya kumurega mu mudugudu batwandikira urupapuro ruza hano muri mike ku mukuru wabo wabakoresheje umukuru wabo aratwihakana naratubwira ngo ntabwo yigeze adukoresha ngo ntitujye kureba uwadukoresheje twebwe ikintu dushaka ko mutubariza turagira ngo mutubarize nimba ese udupfukamunwa ni inkunga twabateye twebwe rubanda rugufiya aho tugiye hose batugaraguza gati twebwe mutuvugire mbega namwe baratubwira ngo udupfukamunwa ngo turi masoro abandi ngo udupfukamunwa twaragurishijwe ntabwo twebwe turamenya udupfukamunwa twakoze ko twadukoreye n'amafaranga makeya cyane ashoboka ku buryo n'uwadukoresheje ubwe ku giti cye ari kutwishyura udupfukamunwa amaherezo yatwo n'ayayo bazatwishyura cyangwa ntabwo bazatwishyura nicyo ngicyo hanini twebwe turi kubaza warakoze cyane yego nanjye ikibazo mfite turi kumwe na bagenzi bacu ikibazo twagize ni ugukora tugakora duhereye korona itangira ngo turakora udupfukamunwa ikibazo tukagira ntibatwishyura amafaranga ariko nkatwe twatangiranye hari icyumweru bari batwishyuyemo hasigaramo ikindi cyumweru ubwo noneho ikindi ni uko tujya kwishyuza bakaduheza mu ruhirahiro tukajya kuri ngwamuji bakatubwira ngo tugende ngo tujye kwakwira tukaberwa ahantu tugomba guhagararira ikindi nta mitiweli twatanze abana twabasigaga tugakora ijoro tukiyahuza ama energy twirwa kubera ibitotsi twakoraga ijoro nicyo kintu kitubabaza tugakuramo imitwe idakira kubera ibitotsi twagiraga dukorera amafaranga 35 kandi ikindi nuko tujya kwishyuza akatubwira nabi ngo nidusubire inyuma ngo tugende ngo ntabwo twiyigeza dukoresha ngo tumve imbere ngo turinduye ikindi kibabaje nuko hari umumama mugenzi wacu wakoreragamo akagira ikibazo umugabo akamwirukana akamuraza hanze
ngo ikibazo yagize ngo nuko yamubwiye ngo ajya kurara mu bagabo ngo nagawa agiye ku kazi ubwo nacyo ni imbogamizi twagize none tukumva abagabo bacu katubwiye ati mujya kurara mu bagabo ntago muri gukorera amafaranga nicyo kibazo twagize nta kindi batwe turashaka ngo batwishyure none se ko muri hano hanze babangiye ko mwinjira impamvu tubasanze hano hanze ni iyi atwego twaragiye tugezamo ikibazo cyacu hejuru turangije batubwira ngo nitugende dutegereze ntibatubwiye ngo dutegereze tuzaze ryari nicyo kibazo dufite ntiwaduha umunsi ngo niwe tuzadufata amafaranga yacu ubwo baraba batabishiye harakurikira hiki muva ntabwo twategeka n'abayobozi ubwo baba bafite umwanzuro twe kintu dushaka nani kindi na amafaranga twakoreye urakoze cyane cyifuzo cyanyu wo kwitangaza amakuru urumva ari iki ngiye cyifuzo mfite nuko nakoze nge nakoraga kumanwa bambarira kudupfukamunwa agapfukamunwa kari 35 none twagiye kureba kwira kimisagara atubwira ko atatuzi ahubwo ati se none udupfukamunwa twakoze bimeze bite araje atubwira ngo tujye kure AMG tugeze kuri AMG baratubwira ngo dusubire kwa kwira ngo nago badukoresheje twe twabuze aho turega aho twohereza batwohereza kuri we baradutera terana ngo jya kuri mike twagera kuri mike tugasanga ahakorera uruganda twakoreragaho harafunze imashini ariko zo zirimo ubwo twagiye kimisagara dusanga ahantu yigishiriza abanyeshuri niho twa niho umuyobozi w'umudugudu mudugudu yaramuhamagaye aramaze se bano bantu urabazi yageze aravuga nta gatuzi ngo ntago twamukoreye nyuma abonye mudugudu amusanze ku biro byakoreraho niho yamubwiye ngo ndabazi ngo nanjye ndi umukozi se kwa ariwe twagiye tureba yatwereka abandi twe icyifuzo dufite natwereka ahantu yajyanye udupfukamunwa twakoze aba ariwo batwishyura nimba ataradukoresheje icyo ki mu gushaka kumenya ukuri kwimitse kuri iki kibazo twavuganye na Akwira Uzayisenga ku murongo wa telefone mu ijwi ryuje ubwishongore bukabije agira ati bavuga ko ari wowe wabakoreshaga kubakoresha se bisobanura ko ari njye bakoreraga none ubwo ikibazo giteye gite ntabwo njyewe mbizi njyewe rero ntabwo mbanye nawe kuri telefoni wumvise yego ntabwo kuba umunyamakuru bisobanura ko uhamagara umuntu kuba ari we wabangura abantu bakoreye AMG turacyagerageza kuvugana n'abakirwa mu majwi yaba polisi RDB ndetse n'ubuyobozi bwa Mike kuri iki kibazo ubwo bazagira icyo badusobanurira nimba baba bagiye no kwishyura bano bagize uruhare mu kudoda tuno dupfukamunwa tukaba tuzayibagezaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.